Muraho neza, nanone nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu ku isomo rya gatandatu kuri level ya B2. Tugiye kurebera hamwe n'ubundi prefix, ariko zidatandukanywa noneho n'inshinga. Untrennbare Präfixe. Iyi ni Teil ya mbere cyangwa se igice cya mbere. Yego, ni ukuvuga ngo untrennbare Präfixe: Das Präfix ist vom Verb nicht trennbar. Ni ukuvuga ngo prefix ntabwo itandukanywa n'iki? N'inshinga. Urugero nibyo turi kubona aha ngaha: bekommen, erkennen. Ntabwo zino prefix zitandukanywa n'inshinga. Die Betonung liegt nicht auf dem Präfix. Ni ukuvuga ngo uburyo inshinga zivugwa cyangwa se uburyo bivugwa ntabwo bishingirwa kuri prefix. Urugero nanga bekommen, muri kubona bishingirwa kuri Verbstamm erkennen. Yego, Präfix im Präteritum und im Partizip wird nicht abgetrennt. Ni ukuvuga ngo prefix muri Präteritum no muri past perfect ntabwo zitandukanywa n'inshinga biri kumwe. Ibyo muri kubona ahangaha, bekommen muri Präteritum bihinduka bekam, hanyuma muri Partizip zwei bigahinduka hat bekommen. In Sätzen mit Infinitiv mit zu steht zu vor dem untrennbares Verb im Infinitiv. Ni ukuvuga ngo mu nteruro dukoreshamo infinitive na zu, ni ukuvuga ngo zu ijya imbere y'iyo nshinga idatandukanye. Ni ukuvuga ngo ntabwo ijya hagati y'iki? Ntabwo ijya hagati ya prefix n'inshinga, oya, ahubwo ijya imbere y'iyo nshinga. Yego, urugero nk'aha dufite: Brauchst du noch Zeit, mich zu erkennen? Yego, ni ukuvuga ngo muri kubona ko ahangaha ntabwo bitandukanywa. Muri rino somo tugiye kurebera hamwe zino prefix be na empf, ent, er na ge. Yego, tubanze turebere hamwe ingero. Könnten Sie uns die Situation bitte etwas genau erklären? Ni ukuvuga ngo mushobora kudusobanurira neza uburyo situation imeze? Wir müssen dieses Problem gründlich besprechen. Ni ukuvuga ngo tugomba kuganira mu mizi kuri kino kibazo. Die Zeit vergeht nur langsam. Ni ukuvuga ngo igihe kiri kugenda gahoro. B, ni ukuvuga ngo be betont das Ergebnis einer Handlung. Ni ukuvuga ngo ibitsindagira igisubizo cy'ikintu cyakozwe. Urugero: bearbeiten. Bearbeiten ni ugukora ku kintu, ni ugukora ku kintu. Urugero: Alle Anträge werden innerhalb von 2 Tagen bearbeitet. Ni ukuvuga ngo ama application yose azakorwaho mu minsi 2, azaba processed mu minsi 2. Beachten. Beachten ni ukugira, beachten ni nko kuvuga ngo ni ugushyira, ni uguha ikintu agaciro cyangwa se kwita ku kintu. Urugero: Kinder müssen lernen, die Regeln zu beachten. Ni ukuvuga ngo abana bakwiye kwiga kwita ku mabwiriza cyangwa se gukurikiza amabwiriza. Beantworten, gusubiza. Er konnte die Frage schnell beantworten. Ni ukuvuga ngo yashoboraga gusubiza ikibazo byihuse. Befragen. Befragen ni ukubaza. Die Polizei hat ihn zu dem Verkehrsunfall befragt. Ni ukuvuga ngo polisi yamubajije ku mpanuka yabaye mu muhanda. Yego. Bezahlen, kwishyura. Ich muss noch viele Rechnungen bezahlen. Ngomba kwishyura bill nyinshi cyangwa se ngomba kwishyura ibintu byinshi. Beschließen. Beschließen ni ugufata icyemezo cyangwa se gufata umwanzuro. Yego. Er hat beschlossen, sich ein neues Auto zu kaufen. Yafashe umwanzuro wo kwigurira indi modoka nshyashya. Ni ukuvuga ngo turebe itandukaniro riri hagati ya antworten na beantworten. Byose bisobanura gusubiza, ariko antworten igihe cyose ijyana na ki? Igihe cyose ijyana na preposition ya auf. Sie antwortete auf meine Frage, yasubije ku kibazo cyanjye. Beantworten yo ntabwo ijyana na preposition. Niho itandukaniro riri. Sie beantwortete meine Frage, yasubije ikibazo cyanjye, mu gihe hano bisobanuye ngo yasubije ku kibazo cyanjye. Yego, yasubije ikibazo cyanjye, yasubije ikibazo cyanjye bisobanura kimwe, ariko mu by'ukuri grammar iba itandukanye. Iyo wakoresheje antworten ugomba kumenya ko bijyana na auf, mu gihe beantworten yo nta preposition bijyana nayo. Yego, sorgen. Sorgen na besorgen nabyo ni kimwe. Sorgen ijyana na preposition für. Können Sie für die Theaterkarten sorgen? Ushobora kwita ku matike yo kujya kureba filime. Ni ukuvuga ngo ni nko kuvuga ngo ushobora kuza kutugurira amatike aza kujyana muri filime. Ni nko guha umuntu inshingano, ukavuga ati nimba mugiye nko kureba filime ahantu, mugaha umuntu inshingano, ukavuga ati, mukamubwira muti uyu muntu niwe uza kutwishyurira amatike. Mushobora kumubwira ngo rero "Können Sie für die Theaterkarten sorgen?" Ushobora kwita ku matike yo kuza kujya kureba filime. Besorgen yo rero besorgen ntabwo ijyana na preposition. Können Sie die Theaterkarten besorgen? Byose ni kimwe, ushobora kuza kwita ku matike aza kutujyana kureba filime. Raten na beraten byose ni kimwe, ni ukugira umuntu inama, ariko aho bitandukaniye, raten ijyana na Dativ, mu gihe beraten ijyana na Akkusativ. Yego, können Sie mir raten? Ushobora kungira inama. Können Sie mich beraten? Ushobora kungira inama. Muri kubona ko hano ni Akkusativ, ahangaha ikajyana na Dativ. Yego, tuze ku yindi prefix ya emp. Empfinden. Empfinden ni ukwiyumva. Die Kälte empfand man am ganzen Körper. Ni ukuvuga ngo ubukonje umuntu abwumva mu mubiri wose. Empfangen. Empfangen ni ukwakira. Die Familie hat ihre Gäste herzlich empfangen. Ni ukuvuga ngo famille cyangwa se umuryango wakiriye abashyitsi bawo urugwiro, babakiranye urugwiro. Empfehlen ni ukugira umuntu inama, to recommend. Yego, ich empfehle dieses Buch, es ist sehr gut. Ni ukuvuga ngo ndagushishikariza kino gitabo, ni cyiza. Yego, empfehlen ni ugushishikariza umuntu ikintu, kumugira inama ku kintu ngo abe ari cyo afata cyangwa ahitamo. Sich empören. Sich empören. Sich empören ni ukurakazwa n'ikintu runaka. Ni ukuvuga ngo ich habe mich über seine Bemerkungen empört. Ni ukuvuga ngo narakajwe n'ibyo yavuze. Ent. Etwas wird entfernt. Ni ukuvuga ngo prefix iri kumwe, ni ukuvuga ngo inshinga ziri kumwe n'izi prefix ziba zishaka kwerekana ko hari ikintu kiri gukurwa ku kindi. Urugero, entfernen. Entfernen ni ukugira ute? Ni ugukura, ni ugukuraho, to remove, gukuraho. Urugero, ich habe den Fleck mit Seife und Wasser entfernt. Ni ukuvuga ngo nakuye icyasha. Yego, ni ukuvuga ngo icyasha nagikuye ku mwenda nifashishije amazi n'isabune. Fleck ni nk'uko twavuga ikintu kiba cyafashe ku mwenda cy'umwanda. Yego, ikintu kiba cyagiye ku mwenda ariko cy'umwanda nicyo twita Fleck. Entdecken. Entdecken ni ukuvumbura. Ich habe in der Nähe meines Hauses ein schönes Restaurant entdeckt. Ni ukuvuga ngo navumbuye resitora nziza iruhande rw'inzu. Yego, iruhande rw'inzu yanjye cyangwa se aho ntuye nahavumbuye resitora nshyashya iri hafi. Entfalten. Entfalten. Entfalten ishobora gusobanura gukuza. Yego, urugero, sie hat ihre Talente als Musikerin entfaltet. Ni ukuvuga ngo yakujije impano ye nk'umunyamuziki. Entwickeln, yego, entwickeln ishobora gusobanura gukura cyangwa se kuba, yego, kuba uzwiho ikintu runaka. Rero ni ukuvuga ngo die Stadt, urugero, die Stadt hat sich zu einem kulturellen Zentrum entwickelt. Ni ukuvuga ngo umujyi wabaye agace cyangwa se wabaye izingiro ry'imico. Yego, ni ukuvuga ngo umujyi wabaye izingiro ry'umuco. Yego. Entleeren, entleeren ni ukuvuga ngo ni ukugira ikintu ubusa, kumaramo ibintu. Der Mechaniker hat das ganze Öl aus dem Motor entleert. Ni ukuvuga ngo Mechaniker ni nabo twita abakanishi mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ngo rero umukanishi yakuye, ni ukuvuga ngo umukanishi yakuye amavuta muri moteri y'imodoka ayamaramo. Entstehen, entstehen ni uguhaguruka, gushayininga. Entstehen ni uguhaguruka, yego, cyangwa se kwamamara mu yandi magambo. Nach dem Update sind neue Probleme entstanden. Ni ukuvuga ngo nyuma y'impinduka ibibazo bishya byagize ute? Byaje, habonetse ibindi bibazo bishya. Yego. Eya, ni ukuvuga ngo inshinga ziri kumwe na prefix eher zishobora gusobanura Ergebnis einer Tätigkeit cyangwa se plötzlicher Beginn cyangwa Ende. Zishobora gusobanura ibisubizo by'igikorwa cyakozwe cyangwa se intangiriro zibonetse mu buryo butunguranye cyangwa se ugusozwa kubonetse mu buryo butunguranye. Urugero, erfahren. Erfahren ni inshinga isobanuye kumenyera. Ich reise viel, um zu erfahren, wie andere Leute leben. Ni ukuvuga ngo nkunda kugenda cyangwa se gutembera kugira ngo menye uko abandi bantu babayeho. Erreichen, erreichen ni ukugera ku kintu. In wenigen Minuten erreichen wir Hamburg. Ni ukuvuga ngo mu minota mike turaba tugeze Hamburg. Erleben, erleben ni kimwe na erfahren, ni ukumenyera. Yego, kumenyera cyangwa se kumenya. Diesen Sänger muss man einmal erlebt haben, er ist toll. Ni ukuvuga ngo yego, ugomba kumenyera uyu muririmbyi, ni mwiza rwose. Erzwingen, erzwingen nicyo twita gufosinga umuntu cyangwa se guhatiriza umuntu. Yego. Man kann Kreativität nicht erzwingen. Ni ukuvuga ngo umuntu ntabwo ashobora guhatiriza udushya. Yego. Ge, inshinga ziri kumwe na prefix ge zishobora gusobanura markierte oftmals den Beginn oder Abschluss eines Vorgangs. Ni ukuvuga ngo ishobora gusobanura intangiriro cyangwa se umusozo w'igikorwa runaka. Turebere hamwe ingero. Gehören, gehören ni ukuvuga ngo ni inshinga ikoreshwa igaragaza nyir'ikintu. Urugero, das Haus, in dem wir wohnen, gehört meinen Eltern. Ni ukuvuga ngo inzu dutuyemo ni iy'ababyeyi banjye. Gefallen ni ugushimishwa. Wie gefällt dir dieses Kleid? Ni ukuvuga ngo iyi kanzu igushimishije gute? Geschehen, geschehen ni ukuba, to happen. Der Zeuge gab einen ausführlichen Bericht darüber, was geschehen war. Ni ukuvuga ngo umuhamya yatanze amakuru yose yerekeranye n'ibyabaye. Yego. Gewinnen, gewinnen ni ugutsinda. Ich würde gern eines Tages in der Lotterie gewinnen. Ni ukuvuga ngo ndifuza umunsi umwe kuzatsinda. Mu mikino y'amahirwe. Yego, ndabashimiye cyane. Kanda subscribe, hanyuma usangize inshuti zawe izi video. Icyifuzo, ikibazo cyangwa se igitekerezo, ucyandika hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi tubasha kumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.